urukundo rwihanganira byose niba mwene so aguhemukiye urukundo rurahagije kugira ngo umubabare atarana gusaba imbabazi ngo nuko washatse neza ntabwo nashatse marayika ahubwo namushatse ntanamukunda mushaka ntanazi ko ngiye gushaka mushaka mugira ngo genje murese yaje n'ibinanira nzigendera uwiteka mfatira muri ya ese narindimo Shuti bavandimwe shuti z'umusaraba shuti z'iyobakamana TV twongeye kugaruka kuri cyagikisho cyacu urugo niki uyu munsi ni kuwa kane murabizi ko gitambuka kuwa mbere no kuwa kane tugarutse rero muri ya nyigisho yacu urugo niki urugo ni company y'Imana abantu mukomeje kumbaza cyane kuri company sinzahwema kubibasobanurira mwifata company y'Imana ngo muyikonfonde na company ya business ariko bifite aho bihurira iyo umuntu atangiza company abakeneye inyungu abambira ngo ninge muri dictionnaire ndebe icyo company bisobanuye ndakizi cyane kubera ko nabwo ari yerekwa nihinzemo gye ubwanje nanubwo ari gye nihimbiye ahubwo ni yerekwa ryaturutse ku Mana Urugo ni company y'Imana, company Imana yatangije ishaka kuyungukiramo, company Imana yatangije ishaka wowe, company Imana yatangirije muri Edeni, nta mwana w'umuntu bigize mu ruhare, nta mubyeyi bigize mu ruhare, nta mucuruzi bigize mu ruhare, ahubwo igitangiza ku bantu babiri, irababwira ngo nimugende mu byare mwororoke mu gwirisi, mukorere ibi bihingwa mbahaye, muragirize inyamaswa mbahaye, bivuze ngo n'umundi yari bashyize hara kugira ngo bororoke nyine, sinzi mu Kinyarwanda cyiza nabivuga gute Gu producing nago nzi ukuntu nabisobanura mu Kinyarwanda cyiza ko nukugwiza nyine sinzi nukugira umusaruro nukugira umumaro nugutanga inyungu ku Mana iyi company rero wiyifata ngo wumve yuko ari company yoroshye iyi company y'Imana itandukanye n'izacu za business iza business zitwongerera amafaranga gusa iza business ziduhereza amazu n'amamodoka iza business ariko company y'Imana yo ifitemo ibikorwa byinshi kandi bigari cyane iyo uhagaze neza no muri iyi company y'Imana ukayikoramo neza ukaba umukozi w'umwizerwa uhinduka nka wa mugaragu wahawe itaranto Imana ikaza Shebuja akazaza akamubwira ngo genda ugororerwe neza mugaragu mwiza kuko wabashije gukiranuka muri duke no muri byinshi wagira ute iyi kampani y'Imana none uyihagararamo neza uzagororerwa reka dutangize isengesho n'ubundi dusengera icyigisho cyacu cy'uyu munsi dato twese ukiranuka mana nziza mana ikomeye nonge kugushima no kuguhimbaza kuri Imana nonge kugushimira kuri iri yerekwa ryiza wampaye nonge kugushimira muri uyu muhamagaro wampamagayemo nonge kugushimira muri iri yerekwa unzamuyemo n'ukuri databuja iyi kampani ni kampani ikomeye cyane ni kampani ukeneye minyungu ni kampani ukeneye byiza ni kampani ukeneyemo abakozi bazima kandi ijambo rya ramwe ngo abakozi ku murimo nibo wemera umuririmbyi yabivuze neza cyane ngo umukozi ku murimo niwo wemera ngo nari umugabo ntabwo ihabwa intebe dukeneye guhagarara neza muri iyi kampani dukeneye guhagarara neza muri iri somo dukeneye guhagarara neza muri uru rugo dukeneye kuba abakozi bazima abakozi bakungura abakozi bazamura itarano wabahaye bakazungura zikaba nyinshi aho uzagarukira gutwara itarano zawe ugasanga twarakunguye tutaraguhombeje Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo komeza unkomereza amaboko ye gutenebuka nkomereza amavi ye gusukuma ukomeza unyongerera ubwenge komeza unyaze data ungira icyuma cyawe wishimira icyuma cy'amujyabiri icyuma gikatira impande ebyiri mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ngushimiye kuba ajyanama beza ukomeje kunzanira ngushimiye kuba kansara bazima ukomeje kuma ngushimiye kuba ababyeyi beza bahagaze neza ngushimiye kuri ibi 2007 bitarapfukamira bayari Ngushimiye Uwiteka Nyiringabo Imana kumbara gukomeje kuma ngushimiye byiringiro bizima ko ukomeje kubana nanjye muri uru rugendo komeza unyiteho Kristo komeza umwuka wawe wera komeza umpa imbaraga zawe komeza umpa ijambo ryawe komeza Nyiringabo Imana umuzingo w'igitabo cyawe ugwire muri jyewe n'ukuri Uwiteka Nyiringabo Imana inyanja mvomamo ntizakame mu izina rya Yesu Kristo kandi Uwiteka aya magambo agenda akore ku mitima ibabaye akore ku mitima isaraye akore ku mitima ihangayitse imitima ibabaye ihumurizwe n'ukuri Uwiteka Nyiringabo Imana ukomeze wubaka ingo z'abana bawe uko Satani ahagurukiye kuzisenya aba ari kuhagurutsa ingabo zo kuzirwanirira n'ukuri Uwiteka Nyiringabo Imana abahagaze mu buntu bwawe by'ukuri ukomeze ububakire urakoze byiringiro bizima urakoze Imana y'agakiza kacu ni mu izina ryawe ryera Kristo mbisabye nizeye amina murakoze cyane nshuti z'umusaraba dukomeje kubana ndakomeza gushimira cyane abajyanama dukomeje kuganira
ndashimira cyane abantu bakomeje kumpamagara ndashimira cyane abantu bakomeje kunyandikira ndashimira cyane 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 abantu bakomeje kubana nanjye muri iki cyigisho urugo niki izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro kandi n'ukuri ndakomeza kubashimira kubwo ubuntu n'urukundo mukomeje kungaragariza ntabwo nyiringa b'Imana azabura kubahemba kuberako murimo gukora umurimo ukomeye n'ukuri muzabihemberwa kubwo uyu murimo mukomeje gukora ndashimira cyane abantu bari bamaze gufata amadecision yo gutandukana ndashimira cyane abantu bari bafashe amadecision yo kujya mu rukiko uyu munsi bakaba bamaze gukurayo izo candidature ndashimira cyane abantu bari bamaze kwadukana intambara mu ngo zabo uyu munsi bakaba barazihosheje n'ukuri burya ngo ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana ndabashimira cyane mwebwe mukomeje kumva inyigisho ndashimira cyane ababyeyi turi kumwe kuri ruriya rubuga rwitwa ngo urugo niki ndabashimira yuko muri ababyeyi mumaze guhindura ibintu byinshi mu ngo zanyu ndashimira cyane yuko iyabagabo banyu babatangiye ubuhamya cyangwa se n'uyu munsi abagabo banyu babona ko hari ikintu kinini cyane cyahindutse Arabo twari tuziranye kuva kera ndashimira cyane abantu twari tuziranye kuva kera mukomeje gutera inkunga uyu murimo kandi nkomeza gushimira cyane namwe murimo kuntera amabuye abarimo kuntuka abarimo gufata iki cyigisho mukagihuza n'ubukwe bwa Mutesi ndababwira ngo ni mwigaye kandi murangiza musaba Imana imbabazi Mutesi simuzi muzi mu buzima busanzwe Mutesi nta kibazo mfitanye nawe ndetse nzi neza yuko tubana no ku magroupe menshi nanubwo ari imwe nanubwo ari ebyiri Mutesi turi kumwe ku magroupe agera muri atanu ya WhatsApp Mutesi duhurira ahantu henshi nzi neza ko Mutesi nta kibazo mufiteho nawe ntacyo mfiteho niba kandi kinahari Uwiteka Imana niwe wenyine uzakirangiza ari yizi azi n'Imana ye nange ndiyizi nzi n'Imana nkorera ubwo rero wifata Bibiliya ngo uyihuze n'ubukwe bw'umuntu nta kibazo na kimwe mfitanye na Mutesi agifitanye n'umutima we wenda agifitanye n'Imana cyangwa se agifitanye namwe mwebwe murimo mumuzana mwitangazamakuru jewe ndimo ndavuga iby'Imana yantumye ntabwo ndimo mvuga ibijyanye n'ubukwe bw'umwana w'umuntu nakazi ke nakazi kawe wowe uri mubizana nshimire cyane wowe witwa byumvuhore ishimwe Ahmedi ngo inama mungira ngo zo guca bugufi ntabwo nzi icyo wita guca bugufi cyari cyo ntabwo nzi icyo ukeneye ko umuntu acaho bugufi ubwo nawe wazakimbwira nimero yanjye mba nayitanze atari ugutukana kuko niba uri mutukana ntabwo uri umwana w'Imana ntabwo uri umuheburayo nta muheburayo ujya gukarabanda ngo atukane ndagushimira cyane rero yuko ugaragaza uwo uri we ariko wenda nawe nibikomere ufite simbizi nakubwira ngo Uwiteka Imana nyiringabo Imana azagusange akuganirize hanyuma ubwo wenda uzahita umbwira aho ntaciye bugufi niba hari ikibazo dufitanye nawe ubwo nzagusaba imbabazi ndashimira Gisigaga niba ari Gisigaga nawe ndagushimira kubwo ibitutsi ukomeje kuvuga No, uravuga ngo nzarebe muri dictionnaire ndebe company iki isobanuye ngiye kukigusobanurira company nibyara inyungu ni ikintu ushoramo hanyuma kikabyara inyungu rero ni company y'Imana ibyara inyungu Imana yagushyizeho kugira ngo uyibyarire uyirerere uyizamurire icyubahiro hanyuma numara kuzamura icyubahiro cyayo umaze kugarura ubwoko bwawe bwari bwaratatanye umaze gutangiza itorero mu rugo rwawe ukazamura itorero mu rugo rwawe rikava mu rugo rijya mu rusengero rikajya guhimbaza Imana izo nizo nyungu Imana igukeneyeho umuyobozi wa company Imana ikeneye nuzarera abana be neza nuzafata umugore we neza nuzarera abana be neza nuzafata umugabo we neza ntabwo rero Imana ikeneye ibiyihombya sinzi niba ushubijwe niba udashubijwe nawe uzambaze inbox nzagusubiza Miriam in Job South Arabia nawe ndagushimira kuko ngutera umujinya kuko buri hari kibyimba ndimo gukanda kandi kikubabaza nukenera yuko icyo kibyimba tucyomora nawe ubwo uzagenda icyiza nuko izi nyigisho mutajya mureka kuzikurikirana murazikurikirana cyane nicyo kinyereka yuko munazikunda Espoir Jane nawe ndakubwira ngo ntabwo jyewe ndimo nyurira Pastor Mutesi waravuze ngo ndimo ndacyurira ngo Mutesi ntacyo mucyuriraho hari narabwiye ngo je sinjya ntoranya amadini kuko nzi neza ko nta dini rizanjyana mu ijuru nzajyanwa n'imirimo yanjye hari indirimbo ivuga ngo nibuhoraho aramahoro yawe nibuhoraho ari ibyishimo byawe komeza inzira watangiye nyagasani muri kumwe wahisemo neza
Nyagasani muri kumwe ntabwo nyizi neza ko sindi umukatolika ariko nje nkunda amagambo bari mu ndirimbo sinkunda idini sinkunda umuziki nkunda ijambo niba koko mutesa ziko ari kumwe n'Imana murababazwa niki niba ubukwe yakoze Imana yarabuhaye umugisha murababazwa niki niba ziko yahisemo neza nyagasani bari kumwe uwiteka Imana bari kumwe sinzi rari ikintu cyatuma mufata ibyigisho mukajya kubihuza n'ubukwe bw'umuntu ni mu muhamahoro yibereye mu kwabuki w'ibyo yakoze arabizi kandi abiziranyeho n'Imana ye ngiye ndimo ndigisha abaheburayo bakebwe ndimo ndigisha ubwoko bw'Imana ndimo ndigisha abantu bagendera kuri iri jambo batagendera ku marangamutima yabo Yesu ashimwe ntabwo jyewe naje guca imanza ahubwo naje gushyira ku mugaragaro bizabacira imanza bizabindi musimbuka byabindi murenzaho niba ushakanye n'umuntu wamuciye amaguru meza ejo nakora impanuka y'amaguru agaciye kuzamuta niba wakunze umuhungu umuci kofi ejo ubukene nibuza uzamuta kubera ko nago wigeze umukunda Yesu ashimwe cyane reka mbabwize ukuri tugendere mu burere bw'Imana jyewe uyu munsi ndi mu ijambo ry'Imana ntabwo ndi muri santima z'abana b'abantu ndi mu ijambo ry'Imana ntabwo ndi mu marangamutima cyangwa se ntabwo ndi mukene wabo ikene wabo ntabwo kizanjyana mu ijuru niba narakunze Clément hari ibyo muciye hakaba hari ibyo namubonagaho bifatika cyangwa kuri hauzingiye ejo nagira ikibazo nkabibura ntabwo nzagumana nawe niba Clément yarankunze anciye inzobe cyangwa se anca uburanga simbizi cyangwa nca taye mfite nimbyimwa kuko yaje yanshatse ndakazingo yanshatse nanutse cyane noneho rero nimbyibubwo azanjugunya kubera yuko ntabwo ari jyewe yashakaga ndajya ngo mbamenyeshe ngo wimbwira ngo umugabo wanjye ngo yanshatse ankunda ngo none yaranyanze ntabwo yagukundaga atarakumenya turi mu burere ntabwo yagukundaga kuko ntabwo yarakuzi ahubwo yarakubonye arakwifuza arangije arakurambagiza akugeza mu rugo nawe umubonye uramwifuza uramwemerera ujya mu rugo rwe hanyuma rero iyo mugeze mu rugo umaze kumenya ingeso ze umaze kumenya ibibi bye umaze kumenya ibyiza bye nibwo muzakundana nicyo gituma uzasanga abantu bamarana amezi abiri atatu ngo ngiye ngo imico ye sinzabasha kuyihanganira because ntabwo wamukundaga ngo ngiye ngo nasanze ngo yarambeshyaga ngo afite inzu n'ibiki ngo none ngo nasanze nabyo afite oh nyine ibyo waje ushaka warabibuze ntabwo washakaga umuntu ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo uwiteka akeneye ibyo dutunze uwiteka akeneye twebwe b'imbere iki kigisha ubushize narakibahereka ngisubiremo kuko turi mu burere uburere bwiza n'ubwihangana uburere bwiza n'ubugira urukundo uburere bwiza n'ubureba ingeso za mugenzi wawe mbi I'm sorry bukazihindura nziza babyeyi beza ubushize narababwiye ngo urugo ngo kampani y'Imana iri mu rugo rwawe itorero ry'Imana riri mu rugo rwawe jyewe n'abana banjye ni twebwe torero rigari Imana yifuza jyewe n'umutware wanjye ni twebwe Imana yifuza ni twebwe itorero ryifuza reka turebe muri Yosua Abisiraheli bamunanije bakomeje kumugora cyane arangije arabwira ngo noneho mwebwe nimwishakira izindi mana mukorera ngo ariko jyewe n'inzu yanjye tuzakorera nde tuzakorera Uwiteka Yesu ashimwe bivuze ngo jyewe n'inzu yanjye nitudakorera Uwiteka ntabwo tuzaba twuzuye amina cyane ntabwo tuzaba twuzuye nitudakorera Uwiteka tuzubaha ibyo mu nzu yayo Yesu ashimwe cyane ntabwo uzigera uhimbaza Imana igihe urugo rwawe rutarayihimbaza ntabwo uzigera uhimbaza Imana igihe utaratoza abana bawe guhimbaza Imana wa mubyeyi we niba utaraho abana bawe uburere bakajya kwiba ntabwo bazaba bahimbaza Imana wa mugabo we niba uticaza abana bawe ngo baganirize bakajya gusambana no gutera inda ntabwo bazaba bahimbaza Imana Eli yahanwa azira icyaha cy'abana be Yesu ashimwe Imana izana Samuel kugira ngo azasimbure bene Eli kubera ko Eli ntabwo yigeze acyaha abana be tureke gucyaha kugira ngo mutatwanga ntabwo agiye naje gushakira inshuti kuri YouTube hoya
inshuti ndazifite zihagije urugo rwanjye rurabana ninagira inshuti zo kuri YouTube nzagira inshuti z'abaturanyi kuko gembana neza ninagira inshuti zo kuri YouTube nzagira inshuti z'abana banje nabondera ninagira umva inshuti ndazifite pe nago nzaza kugushakiraho ubushuti kugira ngo nuba ku bwami bwa Satani sinigura kuri Satani nawe unega iminsi ngo nzabona ngo ntacyo ndabona ntabwo nzabona kubera yuko nzonegamiye negamiye umugabo ukomeye uwampamagaye niwe wampaye iki gitabo arangije umuzingo wacu awushyira muri jyewe ndawumira amina iyo Yesu ataza guhagarara ngo ababwire ngo noneho nimwishakira izindi mana mukorera ngo ariko jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka bari bapfuye barangije ariko warahagarara avuga ngo jyewe n'inzu yanjye n'urugo rwanjye tuzakorera Uwiteka ese kuki Yesu yababwiye ngo jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka ntabwo yavugaga aya matafari ntabwo yavugaga ibi bikuta mubona ibitwegami oya yavugaga Yosuwa n'umugore we n'abana be haleluya niba wumva ukeneye gukorera imana niba wumva ukeneye gukiranukira imana igira ku birenge by'abakubanjirije ese niki gituma ninjoro hari umubyeyi wampamagaye uyu munsi ndashaka kwigisha nkurikije message mwampaye ninjoro hari umubyeyi wampamagaye ari mu gihugu kimwe kiburayi numurundi kazi arambaza ngo se ngo ni gute tujya kubwiriza ngo wambaye amaherena yes nuko uyu munsi ntayambara ariko ndayambara ngo ni gute tujya kubwiriza ngo wisize ngo ibitukura ku munwa ngo wanyereje imisatsi n'ibiki byose ndangije ndamaza ngo ko utera kanta mu musatsi kanta ntabwo ari produit kuki ukarabisaba n'ukisiga amavuta byose si produit chimique ese kuba nisize amavuta nkarenzaho poudre wowe ntago poudre yisiga Yesa shimwe cyane. Ngo kwitobora amatwi ngo kambara amaherena ngo muri Bibiliya haraho byanditse ndahamwerekaho byanditse naha musomeye. Nawe ukeneye kubimenya uzambaze nzahakubwira. Ngo se ngo kunyereza imisatsi ngo gutunga imisatsi ngo ntabwo ari icyaha. Nahamweretse naho muri Timoteyo ubwiza bw'umugore ku mutwe n'umusatsi. Umugore agomba guhirimbiza umusatsi nk'ubwiza bwe. Agomba kugira umwambaro w'umusatsi ku mutwe nk'ubwiza bwe umugabo nawe agomba kogosha kuko umugabo n'ubwiza bwa Kristo Yesu ashimwe ariko nsubira inyuma nkubwira ngo niba uri umu ADPR kirazira ko wabikora none abikora bizaba ari icyaha kubera ko buri torero rifite umuco waryo ntabwo wemerewe kubikora niba uri umu ADPR niba ukeneye kubikora sohoka ujye mu rindi torero rikubohora ariko niba ukora ibitemewe n'umuco w'itorero ryawe ni icyaha sibyo kubera ko warahiriye imbere y'itorero umunsi bakwakira uravuga ngo nta nzakurikiza imico yose cyangwa se nzakurikiza amategeko yose y'itorero najemo turi ku mico umuco wawe ni uwuhe umuco w'idini ryawe ni uwuhe ariko iyo tugarutse kuri divorce nta torero na rimwe ryemera divorce uko bibiliya itabyemera nagerageje kuganira n'abashumba bose hafi y'amatorero nzi nta torero na rimwe nasanze ryemera divorce nasanze nta torero ryemerera umugabo kwirukana umugore we nasanze yewe numva tugaruke no muri Islam naho nigeze mbona havuga ngo nibirukana umugore Yesu ashimwe ese wowe nk'umukristo uri muvuga ngo Imana ngo yarakubwiye ngo wari warirwaniriye iyo mana yakubwiye ngo warirwaniriye kukitisha ubwo bukwe ntibube mbere hose umuco wawe ni uwuhe ese discipline yawe ni iyihe turimo kwiga kuri discipline noneho niba ababyeyi baraguhana gukazamura intugu no mwitorero uzazamura intugu abapagani bo mu rusengero rwose turabafite baruzuye turabafite cyane ariko niba uzi yuko uri umukristo hari indirimbo dufite hano ndaje nyiririmba hagace gatoya Yesu ashimwe njye ntabwo nigisha ibyo nkuye mu mutwe wanjye nigisha ibyo nkuye mu gitabo cy'imana nkigisha ibyo nkuye mu ijambo ry'imana kubera ko niryo ngenderaho ni naryo ryampamagaye ngo njye ndi umukristo nzahora ndiwe Jendu mu Kristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa Jendu mu Kristo
na wigihugu cyose cyanseka ngenda mu Kristo ku uwo mu mutima kuko unsigaye nkunda Kristo icyatumye apfa yazize jyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda ni indirimbo y'ijana n'umunani mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ese niba uri umukristo wagera mu ntambara ugahunga ngo genda umukristo harimo igitero kivuga ngo mu ntambara ndasana n'umwanzi. Ese uzarasana n'umwanzi wagiye mu rukiko kwa ka divorce? Ese uzarasana n'umwanzi wamaze guta urugo rwawe ukagenda? Niba udakijijwe rwose, you are free, urabohotse, ugomba gukora ibyo ushaka. Ariko niba uri umukristo ukaba ubihamya ko uri umukristo, uri mu ntambara urasana n'ibyaha, uri ku rugamba urasana n'ibyaha, ntabwo ukwiriye kudizatinga. Genda umukristo umva ubwo buntu, narakijijwe nkurwa mu byaha. Genda umukristo. Iki gitero cya kabiri none cyo reka ngisome kugira ngo ubyumve neza ngo genda umukristo naho naterwa n'ibyago nkaba no ku rugamba. Ese urugamba rundi uzajyaho n'urwo kurasana n'abacengezi? Urugamba uzajyaho n'urwo kurasana n'intambara zo mu rugo rwawe. Urugamba uzajyaho n'urwo kurasana n'amagambo bakuvuga. Urugamba uzajyaho n'urwo kurasana n'abarozi bakurogera urugo. Urugamba uzajyaho n'urwo kurasana n'imiryango irimo igutera amagambo, irimo ikuvuga, irimo ikwanga, irimo igira gute. Ariko ntabwo uzarasana nabo urwana nabo, ahubwo uzarasana nabyo usenga ngo genda umukristo ndi umutabazi mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Yesu ashimwe. Ese niba ufite Kristo, niki gitumye witabaza abo bacamanza baza kukudivorisha? Ese niba uhamya ko ufite Kristo, niki gituma ujya hari ukajya guhangana n'umuryango waho washatse? Amina cyane. Jewe niba hari abantu nagize banyanze cyane ni Belle Famille, ni famiye nari narashatsemo. Ariko uyu munsi niba hari inshuti mfite ku isi y'Imana ni Belle Famille. Yesu ashimwe. Famiri ni roho yanjye, turakundana by'intangarugero. Niyo hari agatotsi gato kabayemo twebwe tuzi uko tugakiranura, kandi ntabwo ari uko bambereye beza cyane, si uko nababereye beza cyane, ahubwo ni uko nafashe igihe cyo kubisengera. Yesu ashimwe. Wishaka kurwana n'ibigeragezo ngo ubirwanishe intambara y'umubiri, wishaka kurwanisha imbaraga zawe. Uburere ni iki? Ngaruke ku bashumba bacu, uburere murimo muduha uyu munsi mu itorero ni ubuhe? Ese niba tuburiye uburere mu rugo iwacu aho twavutse, kubera ko twavutse ku babyeyi badakijijwe, kubera ko twavutse mu miryango idakijijwe, tukaza tubasanga nk'abashumba, uburere murimo kuduha ni ubuhe? Niba mutarimo mudutegura neza mbere yo kwinjira muri kampani y'Imana ngo mutegure umusore, mutegure umukobwa, mubategurira kuzagira urugo rwiza, mubategurira kuzihanganira intambara bazahura nazo, mubategurira kuzihanganira abanyamagambo bazabazana amagambo. Jesus, murumva mushumbye iki bashumba bacu? Uyu munsi noneho ndimo kubwira abashumba, niba uyu munsi nje nkugana nkubwira ngo umugabo wanjye asigaye ataha saa sita z'ijoro, ukwiriye kumbwira ngo tandukana nawe, cyangwa ukwiriye kumbwira ngo fata igihe tumusengera? Ugana nk'umushumba wanjye mwaza nkubwira ngo umugore asigaye antuka, umugore asigaye asuzugura, umugore asigaye agira umwanda, umugore asigaye ari mu kigare cy'abagore babi, umugore asigaye atahira isaha ashakiye, numbwira ngo pfukama tumusengere, ahubwo ukambwira ngo jya kwaka divorce uri mushumba nyabaki? Erega kurwana bituruka ku tuntu dutoya. Ninza kukubwira gatoya ntunyigishe uko nakwitwaramo, ejo bizarangira twakubitanye ingumi. Uburere murimo kuduha ni ubuhe? Umugabo ukijijwe ntakubita umugore, umugore ukijijwe ntakubita umugabo, umugabo ukijijwe ntatuka umugore. Bijya bimbabaza cyane iyo mbonye umugabo abari mu ruhame n'umugore we, umugore yakora ikintu ngo ariko ubundi wowe ugira ubwenge. Ese ubwo niba umugore wawe atagira ubwenge ukaba ubimubwirira mu ruhame, wowe urabufite?
abagore bajya bambwira ngo nibo ngombagamira ku bagabo cyane ngo abagabo sinjya mbabwira ndababwira ndababwira ahubwo nuko biziba amatwi ngoko tubaburira bakiziba amatwi iyo ndirimo najyaga nyumvana nyogokuru cyane ivuga ngo abakunda iby'isi ntabwo babihaga nubwo tubaburira bakiziba amatwi nabagabo ndababwira n'abagore ndababwira abana ndababwira wa mwana w'umusore we warubyiruko we wa mwana w'inkumi we niba utaragize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi niba waragize ibyago ugasanga so ari umusinzi nyoko ari umusinzi cyangwa se nyoko ari indangare ukagirirwa ubuntu bwo kuvuga ngo nakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye ukamwakira ukiri umujene kuki noneho udafata ababyeyi bo mu itorero ngo bari bugira ababyeyi bakugira inama ese mwababyeyi imwe muri mu itorero mwebwe nubuhe burere murimo muhereza ababana batabonye uburere mu miryango iwabo murimo murabaha ubuhe burere umenye ko uwo mwana aje azaba umubyeyi nkawe niba nta burere mwamuhaye niba mutaramutoje kwihangana mu kigeragezo aragera mu rugo abasebye wowe wiswe nguri marene nawe wiswe nguri pare usange mukozwe n'isoni namwe mwabasezeranije mukorwe n'isoni uburere murimo mutanga mu itorero ry'Imana n'ubuhe erega ingo nyinshi uyu munsi ntabwo zikijijwe nubwo mubabona bambaye neza bari mu rusengero ntabwo bakijijwe abenshi baje gusengera amakredi ya banki abamereye nabi abandi baje gusengera imodoka abandi baje gusengera inzu ubukode bubageza ahantu abandi baje gusenga kugira ngo babone adresse gusa ariko ntabwo ariko bose bakijijwe simvuze ko hatarimo ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari birahari ariko wowe uzi neza ko wageze ku musaraba wowe uzi neza kubigendanamo neza na Kristo inama uri muha bagenzi bawe ni iyihe ejo undi hari umuntu wambwiye ngo hengo ntabwo muzabyumvikana rero ngo n'abantu aba n'aba n'aba ubwo nyine hari abo yambwiraga tubana ahantu runaka kubera ko harimo abadivorce benshi kandi bari no mu mirimo hari ngo rero ngo iki cyigisho cyawe ngo ntuzagishyira nzagishyiraho kubera yuko mubona hamagariwe kubwira nabo barimo nta soni mfite uretse iz'ibyaha byanjye nta soni mfite ntabwo nzareka kuvuga icyo Imana ishaka ngo mvuge icyo wowe ushaka kubera ko aho kugira ngo mvuge icyo ushaka nzavuga icyo Imana ishaka iyo aba ari ugushimisha wowe ubwo nari kwicecekera n'ubundi kubera ko ibigushimisha n'ibyo ngibyo wicayemo ariko sinaje kugushimisha ahubwo naje kukwereka ko wayobye naje kukubwira icyo Imana intumye ngo nzahagarara ku munara wanjye maze ndindire numve icyo ambwira uyu munsi ntabwo dushaka guhagarara ku munara w'Imana ahubwo turashaka guhagarara ku cyubahiro cyacu ntabwo dushaka kumva icyo Imana itubwira turashaka kumva icyo inshuti mbizi itubwira Uwiteka bagirire neza nukuri Uwiteka bagirire neza oya reka mvuge ngo Uwiteka tugirire neza inshuti y'umusaraba wireba kubifatika wireba kubutunzi mfite wireba kubutunzi ufite wireba kubwiza bwawe wireba kundesho yawe ibyo byose bizasigara hano mu gitaka ntabwo uzabijyana amafaranga uri muvunikira uyu munsi azasigara hano muri banka asigara aribwa n'abatayakoreye ariko uzagenda wowe n'umutima wawe niba rero warakoze iby'Imana idashaka wibaza kuzagera n'iki ku Mana Yesu ashimwe ngo imbere ya ya ntebe nzahagararayo ngo nzabanzanye iminyago nyimurikire Yesu ese iminyago uzajyana niyo uko wananiwe kwihanganira intambara ese iminyago uzajyana n'uyu uko wananiwe kubabarira uwaguhemukiye iyo niyo minyago uzajyana imbere ya ya ntebe ese iminyago uzajyana niyo uko waciye umugore wawe inyuma cyane kandi uri muri korari uhagaze hariya imbere umva nimushaka muzambwira ngo nci imanza nzabivuga uhagaze imbere hari uraririmba tenoro na alto urimo uraririmba baze soprano byacitse kandi wuzuye ubusambanyi ibyo nibyo uzajyana imbere y'Imana ubushize hari kupuri imwe nabwiye ituye hano ku gisozi mbwira umugabo niyo ubona uri umuntu w'umuvugabutumwa uri umuntu uri mutorezwa kuba umushumba ugatinyuka ugakubita umugore wawe ukanamukubita atwite nubwo ejo uzongera wegure bibiri ujya kubwiriza ngo byose nanabireka
mwumvise icyo Satani abashaka ngo byose nanabireka amazi ngo niyo bibiri nkayirambika hasi Satani icyo ashaka nuko aguteza intambara mu rugo umugore agakora ikosa na ukazi ukamukubita hanyuma ugaseba ukajya utinya kugenda na bibiri kwa kubisa umugore Yesu ashimwe cyane icyamuzanye ni ukwiba kwica no kurimbura bavuga butumwa bahanuzi bashumba abadiakoni uburere murimo mutanga mu itorero ry'Imana nubuhe Gendimo ndivugira noneho abarerewe mu miryango idacijijwe abarerewe mu miryango yaterekeraga abarerewe mu miryango yabandwaga abarerewe mu miryango yakoraga ibizira none abana babo cyangwa se abo basaza bakaba bakijijwe baje babagana mwebwe nk'abantu mwamenye ijambo ry'Imana uburere murimo kuba hano ubuhe ko murimo mubashumura nk'ihenezo muki ndibuka umwaka ushize n'umuntu umwe sindi bumuvuga izina yafatiwe mu cyaha cy'ubusambanyi kandi yari yasambanye n'umwe mu biyita ba pasiteri nawe yari perezida wa korali runaka ntiriwe mvuga izina arangije ndi mu bamufashe arangije umugore we agize ngo baravugana kubita n'umugore amaze kumukubita umugore arahukana amaze kwahukana wa muntu agiye gusaba imbabazi mu itorero arabeshya ngo runaka yamaye feneriga ndasinzira ngo nuko ngo dusambana sinziriye tekereza umugabo sinziriye asambana te umugabo wahawe feneriga umubiri uri febre uwo ni perezida wa korali mwitonde yari yanasambanye n'uwitwa pasiteri kazi uburere murimo gutanga mu itorero ry'Imana nubuhe hanyuma ngo niduceceka tubareke bidegembye bigenge bakora ibyo bashaka ntabwo ari cyo Uwiteka yampamagariye yampamagariye kuvuga ukuri kandi nka kuvugira habona ntabwo rero nzatinya kuvuga ukuri nzakuvuga wowe kurya ubabare kubera ko n'umusanzwe umunyarwanda aravuze ngo bavuga ibigoramye umuhoro karakara iyo ugoramye nyine bakavuga ngo dore kira kintu kundi kigoramye utuvuga ngo ndamaze ariko iyo umunyamwuka yituvuga ngo Imana imbabariruka nisubira kugakizwa kandi uwo mupasiteri kazi bari bararanye Uwiteka mbabare ntagara mu pasiteri kazi bari bararanye yitwa ngo ni pasiteri kazi yari yaradivorushije arangije akajya atwara n'abagabo babandi ngo twe kubavuga tuzabavuga ariko inama nakugira niyo guca bugufi ugakizwa abaririmbanaga n'uwo muntu muramuzi ndetse n'abasenganaga n'abo bantu bose murabazi Yesu nashimwe tureke kuvuga ukuri kweri tureke Satani akomeza yoreka isi ibi mivugiye yuko uburere mu itorero bubuze umudiakoni niwe musambanyi umwinginzi niwe mujura umuririmbyi niwe mwicanyi ese mwibaza ko barimo bicana ari abo hanze birababaje kubona umuntu witwa umukristo mu rusengero ahoranaga bibiliya ari umwinginzi ari umuvuga butumwa ari umuhanuzi ari iki ari muri gereza yarishe yarakuyemo inda cyangwa yarishe umwana cyangwa yarishe umugabo we cyangwa yarishe umugore we ngo duceceke twe kuvuga nabwo icyo turimo tuvuga uyu munsi ari ukubuza wowe utarakizwa ku divorce please go ahead kristo nagusanga uzasa nibyo wisenyeye ariko uyu munsi turimo kubwira abitwa abaheburayo turimo kubwira abakijijwe turimo kubwira abakiriye kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwe ejo nahoze ndeba icyigisho cya mama Hortense Mazimpaka imana ijye iguha umugisha mubyeyi ndongera ndeba icyigisho cya aposto paul gitwaza imana iguha umugisha mubyeyi wacu dukunda ndeba inyigisho za pastor Desire imana ibaha umugisha njye nkurikira n'ibyigisho bya pastor Claude na ni bishop Claude ngira ngo iyo arimo abwiriza abagabo wa mugabo we udafata bibiliya ngo wigisha abana bawe kandi witwa ngo uri umukristo utajya ufata n'umunsi n'umwe wo gusengana n'urugo rwawe uzi ko urwo rugo waruhaye nde waruhaye Satani erega baracyahari 2007 bitarapfukamira bayari ejo wundi nabonye niba ari mwarimu niba ari pasiteri simbizi wo kuri ADPR cya hafi arimo abwira abagore erega barahari abakozi b'Imana bagihagaze mu nshingano nimureke tubwize abantu ukuri uzakumva azakumva kandi ngo ukuri niko kuzaba batura udashaka kumva ukuri nawe azakomeza agendere muri kamere ze ibyo biramureba buri wese azabazwa imitwaro ye ariko jye sinzabazwa yuko Imana yantumye ngaceceka Yesu ashimwe abantu twabanye makamba i Burundi 2013
murabizi neza ikimana yabwiye ingo murabizi neza ikimana yabwiye abashumba abantu bimakamba abarundi batuye makamba mukurikirana iki kigisho murabizi abantu twabanye muri Rehoboti Bujumbura murabizi 2014 2015 2013 kugera 2012 abantu twabanye muri Dynamic Church murabizi abantu twabanye hano mu Rwanda Yesa shimwe abo twasenganye mu itorero mu magrupe murabizi neza ikimana ishakaho niki nuko mbo ishaka ngo mvugutira kandi uncure umindura icyuma uhora ukoresha iteka Imana iza kuvugutira gute mugizana agasabune ko kukuvugutisha ukirukanka ahubwo satana aza kuvugutira kandi ahimbere urahura nabyo Yesa shimwe wireba housing wireba taye ibyo byose birahinduka amina cyane hari umu mama mu gitondo unshimishije arambwiye ati jewe nakirijwe muri assemblée de Dieu mama aba mu bubirigi ati nakirijwe muri assemblée de Dieu noneho ndimo nsengera visa yo kugibura imita njye muri ADPR kubera ko noneho ari cyo jaga gahisa ajya hehe muri ADPR Uwo mama arankurikirana cyane yabimbwiraga nyine arimo mbaza turimo tuganira ku byigisho byanjye ati mita njya muri ADPR umugabo wanjye arababara ndihirimbiza umugabo wanjye arababara kubera ko yakundaga kumbona nsa neza atari ko kubera ko twebwe yaramaze kwakira agakiza ati nago yigeze anjugunya cyangwa ngo ane kubera yuko nakoze ibyo adashaka yaratuje ariko akajya nsengera akajya abwira Imana ngo ndashaka kuzabona umugore wanjye asa nkuko namushatse ati tugeze hani burayi maze kubona visa ndongera nsubira mu itorero ryanjye ati maze gusubira mu itorero ryanjye ndongera ndasuka ndongera ndisiga ndongera nsa neza ati umugabo yashimye Imana uyu munsi uwo muryango umaranye imyaka 30 ningahe babana Nanubwo bigeze babyara ariko nshuti z'umusaraba barakundana bashakanye badakijijwe habanza gukizwa umugore asengera umugabo we aramusengera aramusengera bukeye kugira ngo Imana itange agakiza muri urwo rugo hari uburyo yabigenje umugabo imucisha ahantu muri kwe niriwe mvuga ageze muri ya kwe yakiriramo agakiza avamo yakira agakiza hari muri 90 na Uyu munsi ni umuryango ushimishije n'umuryango nkunda cyane n'umuryango ushima Imana. Uwo mubyeyi twamenyanye umwaka ushize. No, ntagari umwaka ushize hashize nk'imyaka ibiri tumenyanye. Yaje mu Rwanda ndamwakira mushakiraho gucumbika na famiye ye no mu bukwe n'ibiki byose. Ariko uyu munsi twaganire noneho mumenya kurenza uko nari muzi, amenya kurenza uko yaranzi. Ni nabwo uyu munsi namenye ko batigeze babyara. Nje narebaga ukuntu akundana n'umugabo we nkabanzi ko abana baje gushyingira ndetse mbona bafite abana babashagaye benshi cyane bafite abo bashyingiye bafite abo bigisha nkabanzi ngo n'abana babo kumbe nta numva nta ninda yigeze ivamo ariko uyu munsi wowe urapfa n'umugore ngo yabyaye indahekano ugapfa n'umugore ngo yabyaye abana umunani ugapfa n'umugore ngo ntabyara ugapfa n'umugabo ngo yabuze akazi ugapfa n'umugabo ngo ntiyakugurira igitenge ushaka ari kuwiteka nyiringa bimana ababarira imitima y'abana be barimo bayoba Yesa shimwe uyu munsi nabwiye ngo ndagendera ku buhamya hari undi mugabo wampamagaye bamaye nimero ze naho tuzajya kumusura icyangugu ahatuye yashakanye n'umugore we bakundana yo baramenyanye barashimana nyine bakora ubukwe barabana arangije umugore we agira ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe Uyu munsi aramutunza aramukunda aramwuba ni umukozi w'Imana atuye icyangugu mama yuhamya bwe amarira aramanuka ubwo ni ikihe kigeragezo we cyatuma utabasha kwihanganira urugo rwawe uwo mugabo abana n'umugore w'umusazi sinzi bitwa abarwayi bo mu mutwe ariko barabana barabigendanamo neza cyane umugore agira gutya agasanga umugabo ku kazi akajya kumukubitirayo umugabo akihangana akamufata akamuguyaguya akamujyana akamugeza mu rugo harundi mukozi w'Imana ngira ngo anasengera kuri ADPR Nyarugenge witwa Pascal sinibuka irindi zina rye ajya atanga ubuhamya bw'uburyo umugore we yari ameze erega hari intwari zihanganye ese wowe uzambikwa irihe peta
wowe uzashimirwa iki niba utabashije kwihanganira akabazo gatoya ngo bibiliya irakubwira ngo nufate umugore wawe yasambanye cyangwa umugabo wawe asambana ngo uzamwirukane uzamusende yes ni umusende ariko uzamuhe n'urwandiko rwo kumusenda agenda bigishuba ziko bibiliya irambwira ngo umugabo uzashaka uwo mugore cyangwa umugore uzashakana n'uwo mugabo wasenze bazaba basambanye niko bibiliya imbwira yasashimwe ntabwo ari ibyo gyewe niyandikiye nibyo bibiliya imbwira muhe urwandiko rwo kumusenda noneho ntazigera ashaka undi kubera yuko bibiliya irambwira ngo n'umusenda uza mu rwandiko rwo kumusenda bigishubaziko igishubaziko ntabwo gishaka hanyuma nkongera bibiliya ikambwira ngo se ngubwirwa n'iki ko mwene so atazakizwa ku bwawe mu burere tugomba guhabwa mu itorero n'imbabazi zirimo kwihangana birimo kugirirana neza birimo gusengerana birimo dusome mu bakorino ba mbere kuko uyu munsi nakoresheje message zanyu ntago nigeze nsoma ijambo abakorino ba mbere ibice byaho 13 wowe umbwira ko wakunze ngo kamukunda cyane ukamwimariramo hanyuma ngo yarangiza ngo mwagera mu rugo ngo agatangira kugucinya inyuma no kugira gute niba waramukunze tugiye kureba icyo wamukorera ngo urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi turahera ku murongo waho wa mbere nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga icy'Imana insaba Eliane ni urukundo nabwo icy'Imana insaba jyewe ari uguca imanza kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo naba ntacyo mba ndicyo yesa shimwe singira urukundo ntacyo mba ndicyo kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburira abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe ariko singira urukundo ntacyo byamarira gutanga cyane sibyo bizatuma ubona ijuru kuba wamfira no urukundo ruhebuje byose urukundo nirwo rwa mbere none tuze turebe urukundo imbuto zigaragaza urukundo urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza urukundo rwihanganira byose niba mwene so aguhemukiye urukundo rurahagije kugira ngo wowe mubabare atarana gusaba imbabazi ngo nuko washatse neza ntabwo nashatse marayika ahubwo namushatse ntanamukunda mushaka ntanazi ko ngiye gushaka mushaka mugira ngo genje murese yaje n'ibinanira nzigendera uwiteka mfatira muri ya ese narindimo anyambe ku rukundo ntabwo rero wanashatse ari marayika nta nubwo nanjye ubwangeri ya n'indi marayika ndakosa na warakosa sinzahwema kubivuga yesa ashimwe itara rimena amaso uzajya mwihangana nibona nkoresheje urumuri rundi urukundo ntabwo rwirarira nta nubwo rwihimbaza iyo utangiye kwihimbaza ushaka ibyubahiro byinshi cyane uba wamaze gutakaza akamero k'urukundo ngo ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ntabwo rukora ibiteye isoni ibiteye isoni ni iki ni ukwahukana ibiteye isoni ni iki ni ugusambana ibiteye isoni ni iki ni ugusebanya ibiteye isoni ni iki ni ukwangana ibiteye isoni ni iki ntirushaka ibyarwo ntabwo rushaka ntabwo ngiye nkureba gushaka ibyanjye binezeza ngo wowe nkubabaze ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri iyo ufite urukundo ntabwo wishimira ko mugenzi wawe waguye ngo noneho wange kumubwiza ukuri ahubwo rwishimira ukuri nicyo gituma ntazasiba kubabwira ukuri kugira ngo ukuri kuzaba bature niba warebeye mu kigare cy'ikidini igihe kirageze ngo umenye ukuri kw'ijambo ry'Imana
yasashimwe rubabarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose ese niki cyaha umugore wawe yakoze gituma utamubabarira ese niki cyaha umugabo wawe yakoze gituma utamubabarira iyo tugarutse ku banyarwanda ibyabaye muri 94 nabo twakabaye twarababariranye ese umugabo wawe ibyo yagukoreye birenze ibyo bakoze muri genocide ese ibyo umugore wawe yagukoreye birenze ibyo wakorewe muri genocide kuki wababariye cyangwa se kuki abandi bababariye imbabazi ziruta byose urukundo ruruta byose nimureke twubake igihugu cyacu cyuzuye ubwiza n'urukundo urukundo ntabwo ruzashira guhanura kuzarangizwa no kuvuga indimi izindi ndimi kuzarangira kuzagira iherezo ubwenge nabwo buzakurwaho kuko tumenyaho agace kandi duhanura aho agace ariko ubwo ariko ubwo igishyitse rwose kizasohora bya bindi bidashyitse bizakurwaho niba waramenye imana ukaba warakijijwe ugomba kugira urukundo urukundo rwihanganira byose urukundo rubabarira byose urukundo ntirushaka ibyarwo urukundo ntirugira ishyari rero nshuti y'umusaraba niba uzi ko wakijijwe ukabugendanira ijambo ry'imana igihe kirageze ngo ukore ibyo imana ishaka ariko niba uzi yuko wakijijwe kugira ngo ukore ibyo wowe ushaka ndakubabariye cyane wakijijwe kugira ngo ubone impiya wakijijwe kugira ngo ubone icyubahiro wakijijwe kugira ngo umenyekane wakijijwe kugira ngo wamamare ntabwo wakijijwe kugira ngo Kristo yamamare muri wowe hari umuhanzi nkunda cyane witwa Stella ufite indirimbo ivuga ngo Yesu niyamamare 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 Kristo azamamazwa nanjye Kristo azamamazwa n'urugo rwanjye Kristo azamamazwa n'abana banjye Kristo azamamazwa n'abakozi banjye Kristo azamamazwa n'ibyo ntunze Kristo azamamara kubera ko namwamamaje ariko nabwo Kristo azamamara mugihe ndimo namamaza imirimo ya kamere n'iya Satani ntabwo Kristo azamamara Kristo azamamazwa n'uko duhagaze nk'abagore bazima tugahagarara nk'abagabo bazima tukubaka inkingi imwe oh haleluya nari ngiye ntavuze akantu kamfashije cyane mwiyerekwa ejo nakaganireho n'umuntu umwe twaturanye aho twari dutuye narababwiye ko gye navukiye mu gihugu cy'u Burundi ahantu twabaga mu nzu z'ibyatsi iwacu twebwe twari dufite inzu ya mpande nye ifite amaba ikoze mugongo wa tembo ariko kugira ngo cya gisenge gikomere hari ibiti byari bifashe mu gikuta cyo hagati byazamukaga bigafata hejuru mu nkingi bigafata cya gisenge ariko abandi twari duturanye no kwa basogokuru nahe bari bafite inzu z'ibyatsi za round cyangwa za muviringo cyangwa se zikoze cercle noneho kugira ngo yanze igisenge gikomere yabaga ifite inkingi ihagazemo noneho igisenge kigafata kuri ya nkingi jyewe iyi nkingi nyigereranya nk'umugabo wo muri urwo rugo hanyuma iki gisenge nkakigereranya n'umugore ariko umugore mwiza uyu munsi twahawe uburinganire niba umugabo watabashije kuba inkingi ya mwamba wowe b'inkingi ya mwamba wahinduka igisenge Yesu ashimwe niba twarashakanye turi babiri ukabona ko umwe hari faiblesse afite cyangwa hari aho afite intege nkeya wowe hita uhinduka za ntege adafite uhinduke ya nkingi wabi igisenge wari waje ugomba kuba igisenge wakaba inkingi ariko ntibyakunze noneho wowe b'inkingi wahinduka igisenge inzu abana bazayiryamamo neza imiryango izayiryamamo neza abaturanyi bazayiryamamo neza abashyitsi bazayiryamamo neza kubera yuko umwe muri mwe yemeye akaba inkingi yarangiza agafata mugenzi w'akaba igisenge turashoje uyu munsi icyigisho cyacu kirashojwe mbabwira ngo ndabakunda cyane sinzahwema no kubakunda sinzahwema gusengera ingo Satani arimo gusenya ntabwo izi ngo zirimo gusenywa n'Imana nta nubwo ari Imana yabahuje mudakwiriye guhura ahubwo ni Satani urimo basenya kugira ngo asenye umugambi w'Imana ariko ntazigera gusenya hari 2007 bitarapfukamira Bayari ndongera gushimira cyane abakunzi b'Iyobokamana TV nongera kubakangura ko iki kiganiro kijya ku wa mbere no ku wa kane ndetse n'ibindi bikorwa byose ubu uyu munsi dufite ministeri ivuga ngo urugo ni iki iyo ministeri hari igice kirimo abagabo gusa hari n'igice kirimo abagore gusa none tuzaba tugira n'igihe tubahurize hamwe nabo tubigishirize hamwe ariko igice cy'abagabo kiri ukwacyo n'igice cy'abagore kiri ukwacyo tubafite kuri group za WhatsApp tuhuriraho tukiga dufite timetable tugenderaho buri munsi tuba dufite inyigisho tugomba kwiga kandi kubaka imiryango ikubaka urugo rwacu tukanazana bwa burere tukabuhereza abana bacu nitugira itorero ryiza mu rugo nitugira itorero ryiza mu muryango tuzagira insengero zujuje ibyangombwa bene data
igihugu cyubakiye ku mashyiga atatu. Isi yubakiye ku mashyiga atatu. Irya mbere ni politike, irya kabiri ni itorero, irya gatatu ni business cyangwa se ni imirimo y'amaboko yacu. Rero niba watorero udahagaze neza urimo waguhakaza politike kandi itagakwiriye gukora. Iyo abamatorero twari duhagaze neza twakabaye turi abakristo nta nubwo abayobozi bacu bavunika. Itorero rihagaze neza. Nabwo imanza zakagiye mu zakabayeho mu gihe itorero rihagaze neza. Kubera ko amatorero hari uyu munsi yakabaye abasha kuyobora neza abantu ubundi umuyobozi wa politike we agaha imirongo migari itorero rikayigenderaho. Kuko kuva na kera muri Isiraeli yo turebye dusanga barubakiraga ku bahanuzi, abacamanza ndetse n'abikorera. Harimo abacuruzi, harimo ababaji, harimo abatunzi, harimo abahinzi, harimo ingeri zitandukanye. Hakabaho n'abahanuzi, hakabaho n'abacamanza. Abacamanza aribo bategekaga. Rero reka mbabwize ukuri uyu munsi, nituba abakristo beza, tukagira amatorero meza, igihugu cyacu kizatera imbere, imanza zizagabanuka, ubwicanyi buzagabanuka, ubusambanyi buzagabanuka, ibibazo bizagabanuka, n'amarondo. Uyu munsi twari dukijijwe neza. Mugira ngo amarondo hari abapolisi n'abasirikare n'abanyerondo b'umwuga babaho ko twaba dufite amahoro se baba bacunga iki. Reka rero nsoze mbabwira ngo ndabakunda. Shalom shalom. Nimero yanjye ni yayindi 0783404044 0783404044. Ibi byigisho ntabwo muzabisanga hano gusa no kuri Facebook yanjye biba biriho. Niyo nagira Eliane, mugasangaho ibyigisho mushaka, ugasangaho ibyo ukeneye byose, cyangwa se ukaza kuri nimero yanjye nabahaye, tukaganira kuri WhatsApp, ibyo ushaka kumbaza byose ukabimbaza, kubera ko iri yerekwa ni rigari cyane, rizagera no ku mwana w'uruhinja, rizagera ku musaza wamaze kugira imvi z'abaye uruyenzi, rizagera ku muhanuzi, rizagera ku mwana ukiri mu nda utwite. Iri yerekwa rero ni rigari cyane, nimureke twubake ingo zacu, twubake itorero ry'Imana, twubake igihugu cyacu, twubake isi yacu. Uwiteka bagirire neza. Shalom shalom.